katwinjira n'ahandi rero ibyumba turabikomeje. These two are sisters. Aba n'abavandimwe babiri ngira ngo urababona bameze nkatwe iteka tuzahora turi kumwe sibyo cyane. Bella, Bella, I'd like to introduce you to you. ndagira ngo usobanurire umubyeyi mushyashya aje kugutwara ngo ajye kukurera. hari waje disi kubavandimwe. Hello, Bella. Muraho Bella. Nice to meet you. Ni byiza guhura nawe. Are you ready to go to your new home? Yiteguye kuba twajyana mu rugo rushya se cyane. Nawe rero barakurura. Come on, Adriana. Ngwino nawe Adriana. Ngwino tugende. Oh, I'm sorry. Umva sheri. But only Bella can. Ihangane ni Bella wenyine ugiye. Niwe wafashwe kurerwa. Ndetse kandi I'm not even without her. ntabwo ndi bumusige singena nari kumwe nawe. Can't take my little sister away. Ntabwo mwanjyana rwose umuvandimwe wanjye mutuye mu nkuyeho gutya. We have left. Uwo niwe muryango wenyine nsigaranye. Why can't we both get adopted? Kubera iki twese mutatujyana ngo muturere? I wanted to adopt a child that was a little. Ntabwo mfite ubushobozi bwo kwakira abana babiri. Ndajyana uyu mutoya. I'm sorry. Wihangane. Please don't make me go. Ndabinyenza ariko. Ntimutume ngenda namujyanye. Umva Bella. You have to. Ufite kubikora. I'm sorry. Hano mbabarire. Come on. Ngwino. Twigendere. Barabatanya. Barabatanya. Ibyaba byose iteka uzahurira umuvandimwe wanjye. Adriana we. Barakajyana disi. Twararize. Icyo tudafite twahindura muri ako kanya. Twasigaranye igipupi kimwe n'undi ajyana ikindi. How come no one wants to adopt me? Ese ni kubera iki nta muntu n'umwe ugerageza kunyakira? Umunsi umwe uzabona umuryango wawe mukundwa. Uzabona uko adabuta. Her sister Bella being taken away from her. Utubwiraga ko ragira tubwo umuvandimwe bamujyanaga. Twasigaye ari amarira gusa. Family that wants kubona umuryango twashakaga. Ibyari byoroshye kuko twari tumaze gukura. Care system in hopes ubwo abandi bose bazaga batwara abandi bana. Twe batadutwara kubera gukura. Umunsi ku wundi. Urukundo abana bagendaga aho twabaga. No one chooses Adriana. Nta muntu n'umwe yigeze utoranyamo Adriana. Bose bazaga bigendera. And then one day, ubundi umunsi umwe noneho get interviewed by aje kuza abakora rwose interview on adoption that bavuga rwose ku taradabuswe wasigaye wenyine. Umva twatangiye. And what is your name, young lady? Witwa amazina yahe mukobwa muto? Adriana. Nitwa Adriana. It's a beautiful name. Izina ryiza cyane. Are you? Imyaka ni ngahe? 10 years old. Mfite imyaka 13. Noneho Adriana rero ufite rwose ibyifuzo bitatu ushobora kuvuga rwose isi yose ikakureba. My 3 wishes would be ibyishimo bitatu byanezeza. Family. N'umuryango. Family. Umuryango. And family. N'umuryango. I just want a mom. Ndashaka mama. Dad. Ndashaka papa. Or even just a mom. Byibuza nkabona uwo nita mama. Dad. Nkabona n'uwo mamagara papa. Be happy with anyone. Ibyo byanezeza nk'uko binezezwa buri umwe. Amakuru arumva. Bashyira kuri YouTube. Once the video ubundi uko video yakagerero went live, interview zabaye nyinshi rwose umwana ari live getting millions of views. Umva ngo miliyoni z'abantu bararebye miliyoni z'abantu. He ended up uko bakarebaga thousands of applications within days. Batangira rwose kohereza impapuro hano. Adriana kwiherezo yaje kubona bamwadabuta. Yabonye umuryango. Her wish umunsi umwe rero ubwo yarabonye umuryango. Adriana ibyo byaje kubukuri abona bamwakira. Ni umenya ari wa Adriana wa. So excited to meet you. Ni byiza rwose guhura nawe. Murakoze cyane. You must be mushobora kuba ari mwe Jimmy na Mari. Ni Jimmy na Maria. Yes, mom. Rwose uduhamagare mama na papa uhereye none. Kandi birakumerera neza. I love that. Ibyo ndabikunze. We've actually got a little surprise for you. Wenda ugira ikibazo dufite ka surprise gatoya kuri wowe noneho. Aka kantu waba ukazi. Uyu ngarebe. Hako bamuhaye ngarebe ni ka gapupi. Is this? Aka kantu se? Adriana. Nasanze ka kavandimwe ke ka kera. Umuryango ni wongeye kubahuza. Babada bute bombi n'ubundi nta mwana uruta ubundi. I don't understand. Ntabwo byumvikana. It didn't work out with Bella's last family. Ibyo birakozwe. So I was uyu niwe muryango wa nyuma. Pull a few strings. Gusa rwose muri kano kanya ngira ngo birabafasha kongera kwihuza no kongera kumva yuko muri umwe. Sisters. Nk'abavandimwe. Iteka kandi mugomba guhora muri kumwe koko nkuko mwabyifuzaga.
twarongeye turahura mu muryango